Waramutse Rwanda, ukomeje gukurikira, twizera ko ukomeje kumererwa neza. Nakubwiye mu kanya gashize naguteguzaga ko nitugaruka turaba dufite abayobozi b'ibinyamakuru, ikinyamakuru Umuryango ndetse n'ikinyamakuru Panorama. Joseph, waramutse neza, igitondo cyiza. Ndi kumwe kandi na Rwanyanya Antere, n'umuyobozi w'ikinyamakuru Panorama. Gitondo cyiza Antere. Gitondo cyiza Maurice. Yes, icyumweru turi gusoza, nubwo kwa gatanu aba ari umunsi w'umurimo. Buryo twatangiye kuvuga kwa gatanu mu cyumweru turi kugigana ku musozo, ngo hari abantu bajya bavuga ko ubwo umunsi wa gatanu nyine tuba tuwugize uwa weekend, nawo ni umunsi w'akazi. Mbere y'uko rero tusoza uyu munsi twinjira muri weekend, iki ni icyumweru abayobozi baza minisiteri zitandukanye barahiye. Ni ukuvuga ngo imirimo muri minisiteri, of course, nubwo itari yarahagaze, ariko noneho ba minisitire bagiyeho. Joseph, iyo za minisiteri zitarabona abayobozi, hari ibyo wabonye biba bidakora neza, cyangwa minisiteri zo zirakomeza zigakora? Buriya inama ya minisitiri ni urwego rukomeye rw'ubuyobozi bw'igihugu. Yego. Hari biba bidakora. Ngo kongwa nk'urugero, nk'abayobozi b'umujyi bashyizweho, ntabwo bari kujyaho abashyirwaho na perezida wa repubulika, ntabwo bari kujyaho na guverinoma afite cyane, kuko itegeko rivuga ko bajyaho bashyirwaho na perezida wa repubulika binyuze mu nama y'abaminisitiri. Yego. Rero urumva ntabwo ubwo ni urugero rutoya nguhaye. Rero gushyiraho guverinoma ni urwego rukomeye. Ni guverinoma irimo abaminisitiri bake cyane bahindutse, abandi minisiteri bakoragamo barazikomezanya. Antere, kuri wowe bivuze iki muri manda ye? Kuri njye ndahita mbihuza n'igihe perezida wa repubulika arimo kwiyamamaza, arimo kunegosiya kontra n'abaturage, niko mbyita. Yarimo kwiyamamaza, arimo kunegosiya kontra n'abaturage. Iyo abaturage bagiye gutora bashyizeho umukono, nawe yarahiriye agashyiraho umukono wa nyuma. Rero hagati y'abaturage na perezida wa repubulika harimo inzego zimufasha gushyira mu bikorwa ya kontara yagiranye n'abaturage. Kuba rero guverinoma itarahindutse cyane, n'ubundi yabikomozagaho mu mbwirwaruhame yatangaga, yavuga ko nta mpinduka arimo kubona cyane. Mwibuke ko abantu banegeze ku materi cyane, bavuga bati ese kuki perezida wa repubulika igihe cy'amatora kirageze, hasigaye iminsi mike y'amatora akaba arabaye, ariko guverinoma bo irahindutse? Yes. Hari abantu bashya bagiyemo. Ibise bibaho, kuki ataretse nibura amatora akabanza akarangira? Ati buriya hari abantu babihombeyemo, ariko n'undi kubihomberamo n'ubundi ntabwo aba ari byo yarigiye. Hari impamvu uwamuhaye umwanya icyo amutezeho iyo atakibonye aravuga atoya bawugiye. Kuba rero itarahindutse, aravuga ati njyewe iyo ufashe manda y'imyaka irindwi itambutse, ukareba ikintu cy'igihugu cyari gifite, biracyari imisura imwe, ntabwo birahinduka. Nubwo ko icyo akeneyemo ahubwo buriya abatekinisiye, kuko aba ngaba bari mu rwego rwa politiki. Yego. Ariko hakenewe noneho abatekinisiye, ariko impinduka zikenewe zikomeye cyane ni iz'uko inzego za politiki zumva abatekinisiye. Okay. Bwana Joseph, turabonamo abaminisitiri bashya nka batatu, ubona ziriya minisiteri mu by'ukuri nawe niwe uko wabibonaga ko hari hakwiye kubamo impinduka, hakaza bashya abari basanzwemo bakaba yenda bazahabwa izindi nshingano ariko ntibakomezanye n'izo minisiteri. Buriya hari ikintu umuyobozi ashobora kwirengagiza bamushyizeho, akaba inshuti ya leta ntabe inshuti yabakorera. Nka minisipoke ngira ngo byasabwaga nabo minisiporo cyari muri ya poke yavuye Rwanda rock, kuko urumva umuco wagiye mu yindi minisiteri. Waragiye ko kashwa minisiporo rero ya abagenerwabikorwa be barabisabaga haba kuri Twitter na hehe. Okay. Icyo gihe rero leta se niba uwo yashinze inshingano abakorera batumvikana, ni cyari ikibazo. Mu bucuruzi nabwo hari hamaze iminsi twumva biriya bibazo by'umuceri, hari ibibazo muri izi nganda zitunganya umusaruro w'abaturage. Twumvise barya bagiye kurangura umuceri za Tanzania bakaza umuceri ugahera aha. Yego. Ziriya zose ni bimwe bavuga ngo babonye muri aya bacuruzi. Twabonye betting bayivana muri Minicom barayijyana muri RDB. Yego, yego. Tubona hari conflict y'abacuruzi n'abaguzi, izamuka ry'ibiciro rimwe na rimwe rijyanye n'abacuruzi bashaka inyungu cyane, ashobora kuba ishyamba ritari ryero hagati ye. Tubona minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo wari uyirimo icyo gihe yarirukanywe, iyo dosiye yarivuye ahandi.
iri dosiye yari vuye ahandi azira dosiye ni injari yavanye muri yego muri muri ministeri y'ibidukikije muvuze ministeri y'ubucuruzi mita nibuka ko iki cyumweru turi gusoza havuzwemo skandari y'umuceri toni amatoni menshi ariko umunsi ukurikira agahita abonerwa isoko erega toni zari ziri bugaramaza ziri kwicwa n'izuba zari zigiye kuzaborera mu bwanikiro no kuvugaho aba ministeri bari kurahira bgakeye meya wa Rusizi isoko avuga ko ryabonetse anode se muri eka buriya uramuceri wa bugarama yego nahandi hose uri mu gihugu eh na hano kabuye urahari eh ntabwo ari honyine harimo mbere inganda zafataga uramuceri yego zikajya kustoka iwabo bakajya bashe basyaho mukeya banawucuruza bakagenda ntabwo basya baratonora bakajya batonoraho mukeya bagaha bakagenda bishyura abaturage bakatugenera ahubwo batonoraho mukeya bakatugenera biza kuba ikibazo abaturage bataka ku muceri wabo bawujyanye ntibishyurwa urumva mbere barawikopeshaga yego bakemura ikibazo mu buryo bucuritse noneho inganda zikajya zijyana uwo zishyuye uwo zishoboye uwo zishoboye kwishyura noneho kubera ko zinazi ko ba bantu n'ahandi hantu bari bugurishe nibo bafite uburenganzira gusa bwo kugura wa muceri biza kurangira inganda zikagenda zikicukikira ntizashaka igishoro cyo kugura wa muceri weze kuko bazi ko bazajya bajyanaho mukeya mukeya n'ubundi umuturage umuceri wari ukiri ku mbuga inzego z'ubuyobozi zo kugize zacicitse ahandi abaturage batarahwemye gutaka kugikemura ni ukuvuga ngo ziranganda niba zidafite ubushobozi niba zimu uburenganzira bwihariye hari n'ikintu cya monopole bavuze ni monopole ni uwo muzigo ubundi bari abaturage bafite nibavaneho monopole umuturage agurisha aho ashaka ikindi nanone harimo inzego zizengurukamo nyinshi kandi zidafite uruhare muri production koperative ikora miki yego koperative yagombye kwigurisha imbuto ikagurisha n'ifumbire igaruka mu kugurisha gute abonye ko ari umwagronome wa minagri hariya na wa minicom ushinzwe ibya agri business agafasha abaturage kubashakira amasoko ikindi buri koperative yo mu buhinzi yaba ihinga umuceri yaba ihinga ibigori yaba ifite ibyikora bagira abagronome babo bihariye agira no gonoma bihariye akora nabo kiriya kibazo kirasanga guhura n'ikikawa cyatambutse ikawa haje ikintu bita zoning ukaba ufite ikawa hano uruganda rurakwegereye uzajya kugurisha ikantarange udashobora kugurisha hafi yawe nabi rero ibibazo by'umuceri byabaye abantu bagira agace kabo udashobora gufata uti ngiye hano mfite ikibazo cy'umuceri mukeya reka mfate amakamyo njye kugura aha bitagukundira erega bagafite nta kibazo ikibazo cyabayemo ni kimwe inganda z'ibugarama zigeze muri eshanu ngira ngo enye zaguzwe mu cyamunara zarahombye ase ziganda gute zifite umusaruro ugurwa ku isoko nacyo ni ikibazo aha ikindi nanone buri utakwirengagiza nuko abantu bafite inyungu mu kurangura kurusha guhinga no kugura mu wo mu Rwanda kurangura kandi kuri make yes oya niyo yaba menshi ariko umuceri wo muri Tanzania ugera mu Rwanda uhendutse kurusha uwo mu Rwanda aho ruzi aha eh cyiki kibazo se urumva rego mu Rwanda urya abantu benshi kandi badahinga uzabaze uzabaze abakomisiyoneri bageze mu birayi byo mu Ruhengeri hagati y'umuturage n'abaguzi hagiyemo cooperative hagati hagiyemo inzego nk'eshatu hagati muhinzi kandi zose ziba zizarya zigomba kugira icyo zirya buriya ko kandi kintu zakubijyanye n'umuceri uturuka aha abarangura muri Tanzania bavuga ko bagenda bagahura n'umuhinzi yego bakamwishyura akabapakirira irapadi bo bakagenda babyita gukoboza yego bagakoboza bagapakira mu mifuka bakazana twebwe iriya process yose izenguruka irimo amakoperative irimo sheni nini cyane sheni nini bonza igitondo cyiza waramutseho twari turi kuvuga ku bijyanye n'umuceri perezida wa repubulika yavuzeho amatoni n'amatoni ari gupfa ubusa mu bishanga mu Bugarama bgakeye akarere ka Rusizi meya atangaza inkuru nziza ko umuceri wabonewe isoko mu masaha make ni iki utekereza cyaba cyarahindutse mu gihe isoko ryari ryarabuze mu mezi atatu ane abaturage barira
nuko umukuru w'igihugu yagize acyavuganye nti nta nubwo hari mu Bugarama gusa hari n'ahandi henshi muri kwa nyuma yaho na Minisiteri y'Ubuhinzi nayo yasohoye itangazo ivuga ko bagiye kugura umuceri mu tundi turere turenga harimo za Gasibo n'ahandi kuko haravugwa na za n'imboga mu burengerazuba hantu za Rubavu nazo ngo nyine umukuru Joseph yarabimo kuvuga hari ikibazo cy'imiteri y'isoko ukuntu biva ku muhinzi bikagera ku muguzi harimo ikibazo kigomba gusacura ikibazo niho mpamvu nabwo abantu bakeneye umuceri bigeze babura ariko nyine system ituma kuva ku muhinzi ukagera ku muguzi muri iki cyumweru nanone turimo hano hari urutonde rw'abakandida senateri mu matora ya 2024 rwagarutsweho abakandida b'abasenateri batorwa n'inzego zihariwe hakurikijwe inzego z'imitegekere y'igihugu iliste ngiyo ni liste ndende urabona ko ni page ebyiri Joseph hari inkuru mwakozeho hano ku matora y'abasenateri ari kuba mu ibanga ayo matora ayo matora ari kuba mu ibanga ari kuba mu ibanga ari kukurikiranye ndakomeye yego narananganza nyoherereje buriya umuntu yarabwiye ati ndi ku rutonde uri ku rutonde rw'abasenateri buriya abasenateri ubaje n'umuturage yego abasenateri bajyaho bate mu baturage ijana wabaza ngiye gushyira ku ijanisha ushobora kubona zeru n'ibice yego ushobora kubwira abasenateri uko bajyaho ubaje te abasenateri bakora iki reka da nta gisubizo wabona bivuze ko uburyo amatora y'abasenateri akoze ari mu bushorishori bw'abantu bize nabwo atari bose yego ushobora kubaza umuntu muturage umuntu w'umukozi tubuge umukozi wo mu rwego rwo hejuru wabona ati abasenateri bazatorwa ryari aho ati harya barahari ako ngira ngo nuko uburyo bwo nabo bagombye kujya kuba bahari bo barabyemera ko bahari barahari uburyo amatora arahari buri ubwo ngira ngo se nifite inshingano zo kutubwira umumaro wayo tukayishyiramo imbaraga kuko buriya sena n'urwego rukomeye urwego rukomeye rw'igihugu ngishwa na urwego rukomeye cyane buriya nge nsa nkaho ku ruhande rumwe mpuza na nama y'inararibonye ku ruhande rumwe naho ngombyerekeza buriya bafite abahurira bariya bantu nuko bakora igihe cyo kubashyiraho igihe cyo kwiyamamaza buriya hagombye kuba nubwo amatora azaba afunze ndita ko amatora afunze kuko umuturage wese ntatora mu buryo buzwi kuko batorwa n'abahagariye bagombye kugira umwanya wo kuzenguruka ifasi bazatorerwamo bagira nibura baniyereka abaturage banabasuhuza baragwe dore imigabo n'imigambi yacu noneho umuturage akazatuma wa mujyanama yanteka itora uzajye n'untorero runaka kuko numva imigabo n'imigambi afite ariyo cyo kerezekezo cyacu bakazatuma njyanama y'agace runaka wenda tuvuge mu mujyi wa Kigali uturere nta njyanama tugira mujyi wa Kigali njyanama burya zubakiye ku mirenge n'utugari ariko mu ntara njyanama ziri ku turere nuko yanteka itora abaturage bo muri iyo fasi babatuma ati muzagende muzadutorere amasenateri kuko ni wowe tubona ujyanye n'icyerekezo cy'aho turi ndetse n'icyerekezo cy'igihugu cyacu ariko iyo yicaye akajya kwiyamaza imbere y'inteko itora baza mu nzu muturage harya abasenateri barahore ati ariko nigeze kubyumva kuri radiyo murakoze tukivuga ku matora Samuel ku munsi w'ejo ngiye gutorerwa kuyobora umujyi wa Kigali dusenye yumva Samuel yatorewe gukomeza kuyobora umujyi wa Kigali mu matora abaye kuri uyu wa kane ahangaha ni ku mwanya wa vice mayor ushinzwe imiturire n'ibikorwa remezo atorwa Dusabimana Fulgence mu gihe vice mayor ushinzwe ubukungu n'imibereho myiza Urgene Martin yagarutse muri Nyobozi mu mujyi wa Kigali ku munsi w'ejo of course nibwo amatora abaye ariko uramutse wumvishe gahunda umuyobozi afite umujyi wa Kigali no kwihutisha ibikorwa remezo kongera ibikorwa remezo mu mujyi wa Kigali ibyangombwa byo kubaka ibyangombwa byo kubaka bika bya mbere kuba Kigali isukuye gutera ibiti birenga miliyoni hafi ebyiri Joseph ku munsi w'ejo hari igishya wari witeguye mu matora cyangwa meya yagombaga guhabwa amahirwe bitewe n'akazi ubona uburyo wa Kigali urimo nta mpinduka nari nitezemo cyane kuko bagiyeho umwaka ushize yego ntacyo turabanenga yamamajwe nk'umukandida rukumbi ndetse niwe watorewe kuba kandi noneho
nari mpari babamaza visi meya bati none umwamamaze n'undi mukandida adatsindwa n'imfabusa visi meya we yashatse umuherekeza haruwaje undi ari yamamaza aratsindwa ariko yaba na visi meya nakunze yiyamamaza ibyo yavuze ko kwimura abantu bagiye gushaka uburyo bazajya babimurira aho bari bari urumva wimuraga umuntu ariko ugasenya ubuzima bwiwe yego ugasanga ubuzima bwe bushingiye kuri nyabugoga bwubakiye aho ngahe yego umujyanye batsinda cyangwa se umujyanye busanza mutangira ubundi buzima n'ugutwiga ntazi no gutaka urumva ubuzima bwe uretse kumwimura ariko n'ubuzima bwe burasenyuka so vice mayor rero economic yavuze ko bazagerageza uburyo abantu bazajya bimukira aho bari bari n'ubumurageka hagatunganywa aho bari bari ariko bagahamaho bari bari byo byabumva ko ari cyerekezo no kongera amacumbi hafi y'umujyi ko kwimura abakene cyanze kunza abakire se bakoresha abandi ngo bamaramo abantu abakene ntabwo byashwe kandi none n'aba bakene uko bahama hafi y'abakire baragraduating na ashobora kuba ari umukene ariko umwana w'akazazamuka kuzizatire ariko niwe umujyanye ahantu ubukene bwe ahubwo none ubukomeza biba ari ikiba service mero narabikunze ibyo yavuze ibikorwa remezo bashaka uburyo bigira n'ahatari hafi y'imihanda hari uduce ubona ugera mukabona ni icyaro kandi ari Kigali utwo ni nk'utuhe hari video aherutse gufata ari Rutunga mu bwato urayibonye avuga ati nta mpamvu yo kujya kure kandi Kigali naho hari amazi haryoshye hari uduce ugera mu gasanga nta ari amazi ntahagera hari kandi hari amatiyo hari uduce ugera mu gasanga nta mihanda imiturire yaho iragoye ku buryo ubona ko kwita kuri Kigali yegereye umuhanda ni ikibazo ariko nanone n'ibikorwa remezo ntabwo mbona uburyo nyura ku ikamyo buri gihe zivomera umuhanda yego kuki tutakora imihanda yivomera yivomera buri mugoroba iriya mihanda ivomerwa n'amazi ariko ntabwo nigeze kubona iriya mihanda yubatswe ubushakashatsi bw'amatiyo gonza ntabwo nigeze kubona ino mihanda bashakaho amazi biriya byari biki ntabwo nabonaga imashini zicukura kuko wa mugani ibyo Joseph avuga kuba dufite amakamyo agenda avomera imihanda n'injoro kandi iruhande rwaho haba hari amatiyo tekinoloji irahari ubwo biraterwa n'ishoramari rizashyirwamo ariko babishyize muri gahunda igihe ukora umuhanda ukabibarira muri icyo kiguzi birashoboka cyane hano haravugwamo imihanda rimwe n'imwe muri Kigali kandi na irimo maka abantu batuyemo cyane itarageraho kaburimbo kibona rwose ngo bidateyishemo umuntu kuba avuga ko atuye muri Kigali ariko ikibazo nuko hari n'abaturage bari bagize initiative yo kubyikorera ahubwo umujyi wa Kigali ngira ngo niwe baciye intege hari abatangaga 30% umujyi wa Kigali ugashaka 70% ayayiro urawayabura ntabwo ikibazo cyavukiye antere ukomoze no ku kintu kugeza kumva ni ibiyaga by'ibikorano nangiye kwakomoza birahari hano uramutse unyuze muri kino gishanga hano munsi ya pari ntabwo ari ikiyaga turiya tuntu umuntu yakwita mu gihe yakishyagukira ni ponds n'inkoresheteri y'igifaransa biraza kugorana turiya tuntu bagenda bashyiramo dufata amazi ni uko kurushaho kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima bihari ariko ubundi buriya umujyi ufite ikiyaga wagira ubwiza buteye amabengeza kambugiye gukurikije mbivuge ngo komeye atweretse utunga kandi ni muri Gasabo simuhazi se hariya se yes hariya naho hari ikibazo cy'uko nta bikorwa remezo bihari aha urujyana kure ku kibazo cy'imiturire Joseph arakoze cyane akigarutseho uburyo bw'imiturire mu mujyi wa Kigali turacyari mu kajagari gakurikije amategeko umuntu araza kubaka agahanga umujyi ibikorwa remezo bikamusangayo kandi ubundi yagombye kugenda bisanga kugira ngo ejo bitazagerayo bikamubangamira bikamusaba ko handi yarara ahava nubwo ko master plan yagombye kwibanda ku kantu gato gusa ngo usange tugeze Bumbogo abaturage bahise bashaka umujyi wabo bubaka uko bishakiye dutangiye kurwana no kujya kubaha imihanda kujya kubaha amazi ajyanye n'uko bubatse amashanyarazi bubatse mu muhanda urimo kurwana no kubasenyera oya ubundi hagombye kuba hari igishushanyo mbonera cy'umujyi najya gushingamo inzu batoya ahangaha ushinze iki kibanza kiri mu muhanda byose bikaba bagiye bwihari ikindi kintu ku baturage bamaze gutura ni byiza uriya mushinga wo muri Gitega ni bwiza cyane uriya na cyahafi mu cyahafi hariya nyine uriya mushinga niwo bagombye ko haratekerejwe mbere ubu nibwo dutangiye kubaka imidugudu y'icyitegererezo kuko twigeze kugira icyo bita IDP model villages nigeze kwisura ndababwira
nishobora kuba wenda narakubaganye ariko ngiye imidugudu nta kitegezo ngibonamo. Yes, ni myiza yubatse ariko nta kitegezo ngibonamo kuko uburyo yubatsemo n'ubundi tucyakoresha ubutaka bwinshi kagujye kuba yubatse ku butaka butoya. Ikindi cyakoronye gukorwa mu mujyi ahantu abaturage batuye burya mu Rwanda ntabwo dufite amanegeka akomeye cyane, nta manegeka akomeye dufite kuko niba umuturage ashobora gusiza inzu akayibona kubaka igihe umuturage yadutanze kubakayo twagombye gukora ibishoboka byose tugashaka umuhanda uca ahantu twamara kwashyira umuhanda y'amazi tukayahinzira abaturage ubuzima bugakomeza ntacyo byabatwara. Hanyuma Joseph mu bikorwa remezo ati ni imihanda muri kuvuga imihanda icyo gihe turakigaruka muri 2010 tutuntu mura twibuka tuvugwa 2010 noneho yavuze imihanda mu mujyi wa Kigali biratangaje kubona reka tunyereke hari hepfo ya convention si mu maso y'umujyi ibikorwa remezo gihambaye cyane yewe ugiye hepfo ubona ivumbi rihari ritumuka nta mihanda ihari aho kandi mu mujyi hagati henshi noneho ikindi kintu umujyi ukomeye cyane umujyi ukeneye ubuhumekero. Ubuhumekero ni hahandi tuzafata bya bishanga niki tugiye gushyiramo gituma umujyi ugira bwa buzima kuko ibi bishanga iyo kiyaga cyajemo ni ubuzima buba bwaje mu mujyi bwanyamujyi kureka rwa rusaku rwigamo n'imyotsi irimo. Ante ntabwo ushobora gutekereza ikiyaga cy'umujyi udafiteho imyanda iva mu bwiherero n'ibindi byose yerekeza aho niho nagiye kugaruka kuko cyakira ibyo bintu ariko wasakara umushinga munini cyane yatangiye kandi urimo gushyirwa mu bikorwa ibyo ni ibyatanga munini cyane waratangiye se cyane sibyo n'amafaranga arahari waratangiye urahenze cyane ni umushinga munini cyane batangiye bacukura byose bagomba kubihuriza hariya ku giti cy'inyoni ahubwo icyo nashaka ngo tugarukeho urabona iyi titre imodoka zigendera ku migozi igendera ku byumwa imwe mu mishinga igiye guhindura ingendo rusange muri Kigali hano hari mu kwa munani mu mwaka wa 2020 ashize imyaka 14 iyi nkuru yanditswe muri 2020 no kuvuga ngo imyaka 14 icyo gitekerezo gihari yego ejo mundi impamvu kano kantu nkagaruye nuko nanone ministeri y'ibikorwa remezo yongeye kuvuga icyitwa tram ni izigenda mu mihanda nk'iyi modoka zisanzwe ariko zifite izirindi koranabuhanga ry'amashanyarazi twabwiwe kebokas tubwirwa tram meya w'umujyi wa Kigali mwamusaba iki muri ino manda nshyashya ibi biraturenze cyangwa iki nicyo gihe oya ntabwo biturenze ahubwo leta ibanze ica intege abantu bagenza imodoka zabo kuko ubu ibigo n'amaminisiteri yubaka parking yego usanga ministeri imbere yo kubaka ngo ihera kuri parking yezu wareba iyo space batanakodesha batabyaza umusaruro nibabanze bafate abakozi bazana imodoka zabo ku kazi bakodeshe parking z'ibyo bigo kurya umukozi imodoka yisiga mu rugo agafata bisi ntabwo tuzagira transport ya rusange ngo itere imbere kandi abakire bagenda mu zabo twagombye kuba iya rusange ariyo VIP yego twagombye kuba iya rusange ariyo yihuta kandi twagombye kuba iya rusange ari yibanza nubwo nizo tram zizashoboka yego mbese ubwo uzajya mu icyo kirere utagendaga no ku butaka ariko dufate parking ya Minecofine tuyikodesha baravuga ko ari ukugabanya ubucucike bw'imodoka mu muhanda kiriya ntagaciro kizagabanya ubucucike rega imodoka irimo abantu bane yima inzira iriya modoka iriya zondi irimo abantu si imodoka y'abantu bane yego imodoka 20 zitwaye abantu 20 uribaza umwanya zifite mu muhanda zima kinini zitwaye abantu 100 priority wa na meya w'umujyi wa Kigali yakagombye kwishyira mu bikorwa remezo mu myaka 5 n'ubundi ariko ugiranye izo mu kirere na tram niyo ugiye mu mijyi ahiri nitwara abantu benshi kuruta izo mu kirere kandi baravugaga bati rero tram ko mudufite tram ya kizamuka izi tram zizatambika he kuvuga izava he ije hehe akenshi urebye nka ahantu nagiye henshi nayibonye urabona ngo mu muhanda munini handi haba ari amapoto y'amashanyarazi yego n'ibyatsi hariya irahacape yahaca y'amashanyarazi hejuru bakaba ari bo bashyira insinga z'amashanyarazi zijyana
bakashiramo twuma hagati yigenda ahantu ashoboka no mu mujyana Trump ni yongiye turi kuvuga umuntu azatambika karuruma ariko ntizamanuka mu gatenga ariko banzu bare ikiguzi kirimo kuyubaka nibindi bitarashoboka antera arimo aravuga hariya cyumura ataraboneka imihanda so nukubanza kongera kuza uyu muhanda ari ikintu kigize kuvuga ngo ibikorwa remezo bibanziriza abantu ariko ibaza ikiguzi ahantu hari ibikorwa remezo umuturage usanzwe ntabwo yahashobora so niba binashoboka kugira ngo hubakwe ibikorwa remezo byinshi haboneke n'uburyo abanyarwanda benshi bafite ubushobozi butaragera hejuru cyane nabwo bakomeza kuba mu mujyi niba kure cyane muri hari ikindi ngiye mbona umujyi wa Kigali kihutirwa kandi muri iyi myaka 5 cyagombye gukemura urujya n'uruza rw'ibinyabiziga n'abantu mu mujyi wa Kigali hagati buriya ntabwo twakabaye umunsi Saint Famille tukibona umurongo w'abantu waje ugahagarika imodoka zirimo kugenda twakamugiye dufite inzira y'abanyamaguru ibuce hejuru hasi ubuzima bugakomeza mu mujyi hagati reka tujye muri quartier commercial harimo umuhanda w'imodoka harimo parikingi y'abacuruzi harimo n'izindi n'abanyamaguru barimo guca amahongaho kiriya kintu twagombye kuba dufite nibura inzira y'abanyamaguru ihuza abacuruzi bo hepfo no haruguru batagiye kugigana za modoka niya parikingi y'imodoka mu mujyi yagombye kuba itarimo bariya abacuruzi badagakora umurongo ukurikiranye baje guparika hari bagombye kuba atarimo tugarutse hano hepfo kuri iyi nzu y'ubucuruzi y'isoko rinini ryo hariya ku Muhima hariya Kigali City Market yes hariya hagombye kuba ari aho hari amasoko manini ziriya malls hagombye kuba hari inzira z'abanyamaguru zitabyigana n'imodoka zitanga ubuhumekero abanyamaguru bakaca hejuru bakajya hakurya y'umuhanda ati bajya kubyigana n'imodoka hasi utu tuntu batekereje ko abanyamaguru bagira uburyo bagenda batagiye kubyigana n'ibinyabiziga hari ikindi kintu bakwiye gukora bakwiye gusenyiza igare ariko nyabugogo irasenywa muri no manda oya ntago barasenyira hasi ndavuga ya hantu bisi zinyura ntakushobora kumbwira ukuntu ushobora kuba ndi mu modoka ukansohoramo kandi ntaragera iyonjya iyo uvuye tuvuge nk'iyo uvuye Nyamirambo ujya Kicukiro ujya muri bisi imwe wagera mu mujyi ukavamo ukajya ku murongo ukongera ukajya tega ngo indi ijya Kicukiro ubugira ngo wenda uvuye muri New European ugiye mu Burusiya uvuga ngo uzagombye kugira imodoka isirikira izenguruka nari ndi mu modoka kandi sindagera iyonjye ko ari imodoka z'umujyi wa Kigali ko ndi gutembera mu mujyi wa Kigali uransohorera iki mu modoka ngo iyo uvuye he ukagera he niyo uva mu modoka uvuye i Nyamirambo ugera mu Nyabugogo ugera mu mujyi ukavamo ukajya ugatega indi nanone zijya yenda Nyamirambo iyo uvuye Kimisagara yego ukajya ugiremera ugera Nyabugogo ukavamo ugafata byakorwa gute imodoka yakomeza yego idahagaze ikazenguruka kandi circulation continue batwemereye ariko kuko abantu baguze imihanda automatically bahise bagura n'abagenzi ni nko kugura nasubiye ibintu byagiye kuvuga ni zone hari zone none imodoka ikora rinye ya Nyamirambo yego ntago ari ikora rinye ya Kicukiro yes ubwo bivuge ngo abagenzi bajya Kicukiro naba runaka naba KBS Nyamirambo ndu warunaka ngeze mu mujyi kuko jya Kicukiro ntabwo nkiri uwo runaka arampandi ingova ngira uwanda gato iki cyumweru turi kugana ku musozo ministre w'ububanyi n'amahanga Olivier Nduhungirehe yagiranye ibiganiro na ministre nanone w'ububanyi n'amahanga wa DRC Therese Kayikwamba Wagner ahangaha bari i Rwanda si inama ya kabiri mu gihe gitoya yego nkaba mbona hano ikinyamakuru The New Times kivuga ko The New Times hano inavuga ko perezida wa Angola hano yatangaje ko hari proposal cyari igitekerezo yari afite akaba yaragisangije perezida Paul Kagame ndetse na Tshisekedi ubwo aheruka i Kigali tariki ya 11 z'uku kwezi turimo na tariki ya 12 ndakeka ari muri cya gihe cyo kurahira urabona ko Lorenzo yari yaje afite na proposal kandi yavuye hajya ko muri Congo yego Angola ikomeje gushakira umuti ikibazo mu karere gonza hari icyizere ugereranyije ibiganiro by'iki cyumweru tuvuyemo
nibijyabigiye bibanza bitandukanye ni inama iheruka yingi na tangazo ryasohoye so nabo tuzi icyari icyavuye muri inama nubwo hari uko president nyine Lorenzo aheruka mu Rwanda yarafite dossier ashaka ko abakuru byombi basinya ariko ndakeka yuko bataremeranya ibyari bikubiyemo cyane cyane yavugaga ku nyine kurangiza ikibazo kiri hagati y'ibihugu byombi Burundi harimo gahunda yo kwambura intwaro FDLR gavaho Burundi njango nico kintu cy'ingenzi u Rwanda rwibanzeho ariko urebye nyine uko byashugwa mu bikorwa nico kitaragaragara ikindi kihari gikomeza kuba inzitizi zikomeye cyane nuko leta ya Kongo ivuga yuko itazashikirana na 2023 kandi bizu ko yuko itavuganye na 2023 ikibazo umuzi w'ikibazo nabwo wavo so umbajo tari kize nta kizere igiye leta ya Kongo itaravuga itaremera kuvugana na 2023 kandi gashira mu bikorwa ibyo bumvikanye urakoze iyo ngingo mbere yuko tunayikomezaho munyemerere ngaruke hano mu mujyi wa Kigali kuko nta kuntu me mu mujyi wa Kigali twavugaga ibikorwa remezo ngo tugende tutavuze kuri stade Pele Pele Stadium ntabwo twari kugenda tutabivuzeho kuko ku munsi wejo yavuzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga ivugwa umujyi wa Kigali uri gutora meya ari kurahira nimugoroba ngo amatara ajyazima ariko iyo dosiye ko n'umurumuri ni ruhagije iyo dosiye ntabwo iyo dosiye si yasaba niyo yatse yakigice dosiye ni yandi aha iyo yakigice hano Joseph arambira ati dosiye ntabwo ari ya meya dosiye ni y'umujyi wa Kigali ntabwo iyo dosiye ari yasaba aha dosiye ni yandi umuntu ushaka umuzi w'iyo dosiye yego azaje muri ni box ya Iwacu Julienne inbox inbox kwaho haba ari muri ko numva ntabwo nigeze njya mu Iwacu Julienne ajya herukira ku yes ku minisitiri ko numva ari cyera no guhera stade ivugururwa ntabwo nigeze njya muri ni box yiwe ri bitanyumva yego ariko nzi ko harimo raporo yahawe n'umutekinisiye wasuye ya mastade ubwo yubakwa gatwitegura cyane yego witwa Rwabidadi Rwabidadi yes yasuye Nyamirambo asura Huye asura na Rubavu Nyamirambo yahasanze ibibazo bibiri yahasanze ikibazo cya transfo transfo ni kira cyuma cyongera amashanyarazi yego kira kiba gifite umuriro uzakoreshwa aho ngaho igomba rero kuba ingana n'umuriro uhakeneye yego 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 ubwo yagombye kuba ifite ubushobozi bwo guha umuriro ushoboka aho ngaho transfo yari kuri stade Inyamirambo ntabwo yashoboraga gucana amatara ngo icane na ya screen irya y'ibitego aha byasabaga ko niba umuriro uhari bura byasabaga ko transfo icanira kimwe moteri gacanira ikindi yego ubwo tano ibintu bifite imbaraga stade yes generator igacana screen burya rero iyo wasangaga screen itari kwaka wamenyaga ko nta muriro bari gukoresha moteri I see muri macho nyinshi z'Inyamirambo burya ziba amatara yaka screen itari gukora burya haba haronderejwemo kimwe iyo iba kesi mwatanga iyo raporo bigera kuri stade Huye ababwira ko nayo ifite ikibazo cya transfo kandi na moteri idafite imbaraga so, uravuga uti dosiye ntago ari ya Sam Meya ariko cyo ikibazo rwo kibazo ndi kukubwira aho byerekeza Joseph uke ni ndumva ari ikintu cyakosorwa nyine ndi kubabwira aho byerekeza irubavu naho ababwira ko hari ikibazo cy'imbaraga za moteri ni za transfo ubwo hajemo na reg sibyo ubwo nitwa tuvugura ama stade icyo gihe ariko wibuka imyaka ishize sasa uburyo byakemuye bwari ubuhe APR nayo bakinira super coupe Rubavu uribuka ko umuriro wabuze yego APR yujimbije sibyo ihuye warabuze yego bafunga witwa Rwabidadi aha dosiye mbese hafunzwe ko watanze raporo dosiye irate dosiye iricurika ngo yibye amavuta aha uwo munsi kandi hari raporo yari yata yarebwa in deep muri rusange yego izo stade rero indyo maravango dosiye si yasamba ni bande bazubatse
niba barebe muri terme de reference byasabwaga ku mastad nibasanga baribye babisubize nibasanga bwari ubuswa bw'abakoze terme de reference ko turacyafite ikibazo mu Rwanda cy'amasoko manini mu bindi bihugu hari ibihugu ibikorwa remezo biremereye hakorwa inyigo hakazaza n'inyigo y'inyigo yego bagatanga n'isoko ryo gukora inyigo y'inyigo bareba niba aba bantu bakoze inyigo inyigo irashoboka ku buryo mujya muri execution byibuze ibintu byaranyuze muri VAR sasa rero umuti nirakubwira ngo uri muri iyo email barebe muri terme de reference z'icyo gihe nibasanga company zubatse aya mastad zaraduhangitse transfer zaraduhangitse moteri zibibazwe zibyishye ariko habaye handover izo stade basanga abiha muri iki kuvuga ngo harabandi bantu batukiye kwirengagiza yego yego ikorwa kirimo kuba kuriya aba hari company igikurikirana ikora supervision exactly iyo nyi ikora supervision naye ntigombye kuzasigara kandi dufite n'ikigo gishinzwe imyubakire y'ibikorwa bya leta Rwanda Housing iyo nayo igombye kuri muri iyo ndi page ariko se niba baratanze icyo nibazaga kucari generate mbundi cyari moteri muzakaba yari reserve erega ikibazo ukuvuga batanze make ni watanze amafaranga make bazaba ikibazo ni amasoko wambaga ni ku Joseph avize kino mu masoko moteri kuki bashaka kureba umuntu watanze amafaranga make ya moteri wa ntazadoha ibingana n'amafaranga uhagije muri iki gihugu dufite umuri ruhagije alternative yego kubera iki ubundi atekereza umuri rubuze iyi generation zadutabara kandi noneho ikindi kibazo kirimo hari ya Joseph yavuze ari ni kibazo cya moteri ikibazo Joseph yavuze none si kibazo ni iki ni transfer ni generator iyo muganire n'ubuyobozi bwa REG ibabwira ko mu Rwanda umuriro dufite tutarawukoresha yego Yes, byo ni byo. Umuriro dufite urahagije kuryo wose tutara gukoresha. Wacanira stade amatara niyo screen iri kuvuga. Oya wacanira igihugu n'ibindi bikorwa byaza. Byabona umuriro. Nuno kibaza niba koko haragemo transfer idafite ubushobozi bwo gucanira stade. Mu nganda bimeze bite? Na ufanyari ndumva impamvu na President Paul Kagame anavuga ngo nibi ntibyari kuba bikuye kuba byarabaye na mbere hose. Stade zubatswe n'abantu badafite experience mu kubaka ama stade. Niko sarya mbere twakoze. Gute se ryubazwe kuzivugurura. Nta hantu bari barubatse stade. Aha. Icyo ni kimwe. Kafije kugenzura hatanzwe andi mafaranga atabarika ngo hakosorwe amakosa yakozwe mu kuzubaka. Yego. Kangwe nk'urugero rworoheje. VCR yari amakaro. Kuva muri VCR uza mu kibuga ari amakaro. Ibaze sikare za godi ugenda. Yubakwa na minispoke ntaho iyo minispoke icyo gihe kiri minispoke ntaho yubatse kubera iki niba bari kuzubaka hari umuvuno bashakamo minispoke niyo yari yoroheje dufite Rwanda Housing yakagombye kubikora iyo abatekinisi bazi byo kubaka ntiwabasondeka niyo mpamvu byanyuraga muri minispoke yego sibyo ha rero ushaka kubikosora kuri website ya CAF hari igishushanyo harabaho ibishushanyo mbonera inatanga abatekinisiye b'ubuntu amahoro dore uko yubatswe ejo bundi yes kuko yubatswe n'abatekinisi yego arena yirebe yubatswe n'abantu bamenyere kubaka idu ariko stade zacu izi stade za Nyamirambo zavuguruwe nabande bari bafite iyi experience mu kubaka amastade urashaka kuvuga ko babikoze huti ku buryo ibyo byose bititaweho company yubaka ari nigenzura yes zabaga zipfane iyi dosiye cyamukite rero iyi dosiye ihere mu mizi icyo gihe tubanze guca umuco ni muhera mu mizi tuhari byiri busenywe kandi hano harimo umuco kudahana harimo championnat yatangiye championnat yatangiye ikibazo cyavutse buri gihe cyose ngo bagohora ikireyo nibwo butumwa buto abari konfuri hagati y'amakipe abiri abari konfuri hagati y'amakipe abiri but Rayon Sports ntabwo uzakina sake batwinye amahoro none n'umukino wacu ni mugora warawutwambuye na Aperia bikoze nyamara ikibazo yego ahubwo se kuki uyihekesha Kigali umujyi wa Kigali icyo numvamo umujyi wa Kigali ukorane na REG bahindure transfer buriya n'ubwo azana generator nshyashya ifite ubushobozi bwo gucanira stade ikibazo ntiwa bugikemuye nibyo kubisubije inyuma se kandi kandi meya avuga ko mu mezi atatu irabaye oya generator mu mezi tukubere kise ahubwo kuki tabone ku munsi umwe generator iyo munsi umwe taboneka ahikore ari cy'abantu barimo kwibaza twemeranwe ikintu generator y'ira stade ushobora kwihiga hano mu Rwanda ukayibura
reka da tubyemeranyeho rwo nini niziba ari nini ziba ari nini ariko ntibashyiramo imwe uzajya ku mahoro rebe ntabwo harimo kamwe ntabwo nako ntabwo harimo rumwe uribuka twagiye generator kandi mwavuze ko dufite umuriro uhagije no kuyinstall rege yakagombye kuba hano intervening ntabwo yes aha ntabwo yakagombye kuba hari hagombye kuba ari intervention yihuta ya rege yo gucaka transfer iyo ku rwego rwo gucana stade n'ibikeneye kuri stade no hakaza generator nka backup generator ikaza yes is ari backup ko ngo niba umuriro wa rege ugize ikibazo dufite generator tumu kintu udahagara cyangwa ibikorwa birimo bidahagarara sha no kuvangura irondo nibisa doze fara makuru ariko ubanye yuka ubanye ari amafaranga ya leta agomba guca mu isoko nuvuga ngo iyo rege itizana amasoko atandukanye ari isoko bitangwa agregere hari ndetse hari gizakeneye ko abantu bapigana bajye mu isoko ryihuta bitewe nicyo icyo gikoresho kije ku kwihuta kose ntago rya ahubwo meya yavugishije ukuri kubeshya abaturage ashobora gutanga impamvu ukavuga uti kafu ni yaki cyangwa cyari cyaragoranye no kubona cyaba ikibazo gikomeye cyane wakongereka mu rundi umwaka batarakiguha bisaba yuko nyine niwe ubushobozi bahari iki ni icyumweru iki ni icyumweru Minaroc itangaje ko yahagaritsemo imiryango 43 ishingiye ku myemerere iyi ni inkuru ikomeje kuvugwa cyane ni imiryango 43 ije kurikira izindi nsengero harino amazina atandukanye arimo abagorozi abakusi abanywa gake abarokore abavandimwe agakwibaza ayo mazina yafite ibyangombwa by'agateganyo ariko abanywa gake oya ayo mazina nayisenge ariko muri kuri aho ibyangombwa by'agateganyo akomoje kuwayobora garagibi abasesenguzi hano badufasha yes nabyo tugiye guhita tubihuza nabyo kuko iki ni igikorwa gikomeza ariko urabona ko ari itangazo ryatanzwe na Minaroc ni nyuma gato y'umwanzuro wari wafashwe wo gufunga insengero zisaga 180 mu gihugu hose iyi miryango remezo tuyivugeho gato ntabwo ari imiryango remezo ntabwo ari imiryango remezo amahoro yacu ya gaturika oya ntabwo ari imiryango remezo ntabwo ari imiryango remezo ni igoma ni imiryango 43 ishingiye ku myemerere ntabwo ni imiryango remezo ariko ishingiye ku myemerere ko byabaye amadini n'amadini oya ubwayo ntabwo ari idini umuryango ushingiye ku myemerere ubuvuzi iki muri rusange antere ubu ngubu niba ari umuryango ushingiye ku myemerere twagombye kuba umuryango uhari ushingiye kuri gakondo kuri gakondo yes ushingiye ku myemerere se yego hagombye ko hari abantu bakoze umuryango ushingiye ku myemerere y'abanyarwanda ukaba uwanditse hariya uyu munsi bakirimo kubandwa byemewe n'amategeko kubandwa ku manywa batereke batwite turabikora nubwo ko rero bariya abantu byitwa ko ari umuryango ariko ibikorwa atari umuryango hari umuntu ufite agakotomonike afitemo iryo dini yashinze ari irye ushobora no gucunga asanga za UPI zanditse ku bantu zitanditse kuri uwo muryango uramutse ukurikiranye ukareba bano nta n'ubuzima gatozi bariya si ubuzima gatozi ni iki bariya abantu mu Rwanda ndakurahiye udafite ubuzima bukwemerera gukora bw'agateganyo ubuzima gatozi bw'agateganyo ntabwo wabikora birashoboka ubuzima gatozi bw'agateganyo bavuga kugira ngo umare umwaka niba urukora banakurikirana kugira ngo barebe niba waguha ubwa burundu urabona iyi ni imiryango yego ishobora kuba ifite n'insengero zitandukanye harimo njye ndabonamo ibintu bitandukanye harimo isanzwe izwi ku isi urabona harimo abita Ismaili harimo Lutheran Church harazo ahantu henshi cyane byanunguye kubona yuko itanditse mu Rwanda kandi bakomoka mu bihugu bitandukanye banafite n'ubushobozi hari ahandi ubona yuko ari nk'umuntu watekereje ikintu umuntu uvuze ngo abanywe gacya ejo nabonye lisite byonyine y'insengero zigomba gufungwa muri Rulindo hari izisakaye zitubatse ubona ko ari ibiti bifashe amabati n'udutebe bubatse bagashinga ibi bintu twisanze no gute Minaroc Boris njye ndibaza ibi byose byaje gukemura ikihe kibazo hari ikibazo cy'uko uwayishinze nyine ari umushinga ari poroje yishakiye imibereho ariko se abamuyoboka ubu baba baje gushaka iki ubutumwa bwiza butuma baryama bakagira icyizere cy'ejo hazaza bariya bantu babuze ahandi se iyo byerekeye ku mana hari ahantu badafite kandi bikazamo iterabwoba umuntu akaza ukamwemera inzego z'ibanze zirahari ndibuka niga amashuri abanza njya gutangira mu wa mbere niciye munsi y'igiti kwibuye
yego uga abakuru bigiraga mu dushuri turaho dusakaye ariko nta ntebirimo hamwe harimo za rukarakara turambura baramura ho dusambi kandi tugatabitana kinze uyu munsi nagari igihugu cyagombye kubakire kwicara umuntu agashinga ibite ndetse ubwo bageze amahirwe hari amahema bakuyeho ubundi umuntu yashingaga ibite akarambura hihema agakubita ingoma inzego zibanze zicya ho ngaho kubera ko byerekeye ku mana yego umuntu agatinya kwiteranya akarebirye kandi inzego zibanze ziraho uyu munsi twagombye twese gusubiza basi nyuma tugatekereza uyu muntu ufata ubuzima bw'abantu akabushyira naho nanjye ntakwemera kujya kukimuhubwo urugwambariro rw'abera mu Rwanda umurage w'abera Pentecote umugeni wa Kristo UDPR impinduka ubuzima bushya muri Kristo muri Ismaël Religious Cultural Organization for Rwanda Salvation Church Salvation ariko ni impuzamahanga iriye Reformation Christian Church Redeemed Baptist Church Promise Life Covenant Church Principle of Holy Spirit Church Philadelphia Lutheran Mission in Africa Life in Jesus Liberty Bible Church nizindi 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 muri ari kintu umuntu yagombye kureba ngo wende Joseph reka mwibisogonda rimwe wakwibaza ukuntu abantu bakoresha igitabo kimwe kindirimbo igitabo kimwe ariko batandukana mu gusenga bafite bibiri imwe ariko pastor akabata ariko noneho umwe agasanga afite urusengero afite uruhare ntabwo bahuza ubundi tutasanga tumenyereye bibiliya izi eshatu eshatu kubereke hari bibiliya abaporoso bahuriyeho igitabo kindirimbo bahuriyeho niba ngo turimbi ndirimbo ya 300 muzo gushimisha imana bose niyo babaririmbye akagira bibiliya ntagatifu iyo niyo bakatolika hakaba na bibiliya y'abahanya ba Yehova buryo itandukanye ziriya zindi kuko bo aho bakoresha imana barimo gukoresha Yehova n'ibindi bigiye bitandukanye ukibaza abo bantu bahuriye kuri birimwe kuba bafite amadini arenga 400 ashabiriye kuri iyo biri wakwibaza ubu n'ubucuruzi ni ikindi gituma nanjye ubwanjye ubaha ibyangombwa mbemerera ko okay genda ushinja kawe genda ushinja kawe genda ushinga kawe gonza uramutse wanditse nka article kugukontrola imyemerere muri Afrika wayihiye titre titre nakwibanda cyane ikibazo gituma abanyafurika bafite imyenda kuko ikwirakwira ry'insengero gutya imiryango yivuga butumwa ntabwo ariko bimeze ku mugabane w'Uburayi cyangwa muri Aziya kubera iki muri Afurika ni cyane cyane muri Afurika no muri Latin America yes. Ni kubera yuko nyine ikintu cya mbere abaturage ni benshi cyane baravuka benshi cya kabiri n'ubukene ugiye Burayi insengero zirahe nini cyane zabuze abantu bazijamo zabaye mizie ngo ngo insengero zihumuriza abakene ndashaka kumva ko kuri gonza ha iyo iyo article yego nico azu cy'ubukene abantu bafite muri article yawe wazana mu bukene n'imyemerere kuko ndashaka kumva titre wa ihanga mu editor w'inzobere titre nakwiba nico Karl Marx yavuze ko ari urumogi rw'abaturage urumva niho Afurika nyine iracyarozwe mu mutwe nyine ku buryo abantu bose bazana urabona bagenda bahimba amazina akitirira nyine nk'iyo Lutheran urabona ko irimo inshuro nka zingahe umuntu akagenda agahimba icyo yumvise ahandi cyangwa yari pasitera hantu nabo yumvikanye na bosi ati nanjye kanjye n'ishinga ibyanjye nicyo kibazo niho ruzingi njye sinakwibona cyane kuvuga yuko ko ari nyinshi ahubwo ikibitera ni ikihe ikibitera ni ikihe ariko se ubundi bafunga insengero hakoreshwe terminoloji zitari zo hari insengero n'ibisansengero abo bari gukurikiranwa n'amategeko kuko urebye amafoto ngira ngo n'ubushize twabivugaga insengero zafunzwe wararebaga uru ntabwo ari urusengero byanze bikunze ni ikindi kintu warebye nka lista ya Rulindo yes ni ikindi kintu kuvuga ko ikintu kidafite ubuzima gato zisu kuvuga ko kitakora ko ni mirenge ntabwo igira uturere tw'umujyi wa Kigali nta buzima gato zitugira kandi barakora zo n'inzego za leta ariko ahubwo ikintu twacitsweho ni kimwe abo bantu bari mu izo nsengero baziyoboye n'igituma ubona zororoka baragaruka bakaza no mu buzima busanzwe kandi gitifu yababangamira bakamwirenza ashobora gutumira inama akabura abantu
yego bamwe bayoboye amakoperative abandi bari mu bigo barigisha n'abarimu abandi n'abadirekiteri bibishyi abandi baba bafite influence mu murenge cyangwa se mwakoga yabatumira akababura abakinishije yababura abiyenjejeho yababura umurenge wa munanira yego usanga rero hazamo wini wini mbanira nkubanire mbanira nkubanire iyo mbanira nkubanire rero hazamo bworohera ikintu harajip yacitsweho yego kandi gikomeye aho zituvugana ubushize niba umuntu afite ubushobozi bwo guhamagara abantu yego bakaza mu gisharagati wakubatse uburyo abo bantu bafite izo mbaraga baranakubakira n'abantu mu bundi buryo murakoze ni itegeko ritanga icyuho rinabwo perezida avuga ngo tugiye kujya tubasoresha arasaba ko barangiza amashuri bose bajya bahabwa amasomo ya gisirikare ingingo yakumvikana antere barakerewe kubera iki kubwanjye bake buriya ibihugu byose tubona bikomeye kuri isi nuko mfite systeme byubatse kandi bibaka bihereye ku rubyiruko yes kumvisha ibyiza byo kugira igihugu cyo ni cyambere bwajemo kuko biriya bizamo patriotisme yo mu rwego hejo kubereka ko igihugu cyabo gikomeye nta kindi kikiruta aha kubera ko igihugu cyabo gikize ubusa kukivogera abashaka kubiba ashaka kubahungabanya aha abana bagakurira muri iyo nyurabwenge bituma babandi ikintu cyose washaka gukora kibangamira igihugu cyabo bose baza dukanaje muri Israel buya n'umwana wese uhari yumva ko Israel ari yambere ikomeye ku isi abandi bose baza kuyambura uburenganzira bwabo ugira ibihugu byimura yumvuta antera ati baratinze akigisirikare hagombye kubaho agira igisirikare n'igisivile hagomba kuba hiteme yego sibyo ajya ikintu numva hari amasomo y'igisirikare nuko twumva igisirikare tukumva imbunda ariko hari amasomo y'igisirikare bikwiye kujya muri karikurumu y'amashuri asanzwe ayo ni nkaya yigirayo mu mashuri asanzwe hakabaho uburyo bw'amashuri yajyanye bw'ubumenyi bwa gisirikare yego niba twufata ubumenyi bwa gisirikare tukumva bw'imbunda gusa turi bucikwe cyane ariko hari ubumenyi bwa gisirikare hari imigenzereze myiza ijyana n'igisirikare ikwiye kwigishwa muri nura muri mu mashuri y'abana bacu abona bonaga babiganiraho ku nkoranyambaga bavugaga bati kamwe urugero rworoheje buriya abasirikare babiri ntabwo bashobora guhurira ku kintu kimwe kikosa ntabwo bashobora kugabana ruswa babiri umwe yayirya ariko ari babiri ntibayigabana byanze bikunze umwe arayabika ariko aragenda avuga ati rero hano mbitse ibihumbi 40 ni runaka yari yazanye 48 nawe mu busaka afite ibindi 40 ntabwo mushobora guhurira ku kintu kibiri cy'ikosa ngo mwizere ko wizere ko kiriwe keretse atari bo yego so hari practices nziza ziba mu gisirikare hari imigenzereze myiza y'igisirikare ikwiye kwigishwa mu bana bacu first aid sibyo ariko kuvuga ngo abantu bagenda bige bige Karachinikov bige hari amashuri ya gisirikare yigamo n'abasivile yes sibyo science militaire ikwiye kuza amashuri byo ndayumva ariko abashaka kwiga imbunda yaba indi revi bakubusha no ahagombye ko urugerero rwa urugerero rugahindura isura iyi ngingo urayibona ute abanyeshuri mu Rwanda urubyiruko rwacu batangire bahabwe n'amasomo ya gisirikare bakiri bato nge ndibaza impamvu ni iyi antere yigeze kuvuga izi kurera urubyiruko ariko rufite imyumvire esprit yo kuganira igihugu cyane cyane ko banavuga ko nuwaciye mu gisirikare burya adapfa kukwandarara hanze byose bisaba igisirikare ari ibihugu bitandukanye bafite icyo bita national service nka yes. Tanzania hafi ya bose bajyayo ni sinzi niba Tanzania bose urangije secondaire ujyayo muri Kenya irahari ariko ntabwo ijyayo bose yego barayirwanda ahubwo bishura narushwa kugira ngo bagiye kubera ko akenshi abifuza kujya mu gisege cyangwa muri polisi niho babanza niho babakura hari ibindi bihugu nyine byaje bakora iyo gahunda ariko pozisiyo ikayirwanya kubera ko bigisha iki bakavuga ngo bigisha amatwara y'ishaka riri ku butegetsi ni uko ibintu bitaga mucaka muri Uganda byavuyeho bavuze ngo yangu ni sisitemu y'ishaka riri ku butegetsi hanaho bikeneye nyine nka Israel igihugu kizi kiko gifite abanzi benshi buri umwe wese agomba kuba umusirikare
ariko abayahudi abarabu nabo bafite ubwenegihugu bwa Israel ubu ntabwo iyo ngingo zibareba uko usanga ari hagomba kwigwa neza ni ikiye gisirikare mu kuvuga niba ari gisirikare kijyanye na nyine gisanzwe RDF mu mwaka ibyo ngibyo shakuvikana ariko niba ari gisirikare kijyanye kugira ngo bigisha amatwara y'umutwe wa police runaka byazana ikibazo ubwabyo so ingingo ubwayo ni nziza ariko higwe izashyirwa mu bikorwa bigute harimo ikigisho iki ariko hari muri kera ngira ngo iyo umuntu yazanaga umwana ati yarananiye mu njyanire mu gisirikare ubu siko bimeze ariko nanone igisirikare ubu kiri yubatse kiranakomeye uwagira amahirwe yanakijyamo afite imbaraga kiri profession ariko reka nkore reference ku musenateri mu minsi yashize hariya muri sena hano Kimihurura wabikomojeho yasabye ko abasivili bashajishwa nk'abasirikare abasivili bajya muri retirement yego bagenerwa ibingana n'ibigenerwa abasirikare bagiye muri retirement kuko nabo bakoze aha so nshobora rero kureba imyaka ya honorable wa mugana koze reference kubo retirement uburyo bari kuyijya bakavuga ati nabantu babajyana mu gisirikare ntago shyikiye ko abantu bose bakwiga imbunda nta crise dufite y'intambara nta iki ako shyigikiye ko mashuri hajyamo science militaire aha abajyamo kuko kwiga imbunda ni impano ni umuhamagaro igisirikare ni umuhamagaro abantu bose ubahaye imbunda cyabe ikibazo yego bayibayise niyo ntago ari kuzibaha ntabwo ari kuziba kuko erega bundi abandi antere biga iki biga mi nk'uko gonza yarabikomoje reka tujye hano hirya mu baturanyi muri tanzaniya hari n'ibindi bihugu bifite icyo bita national service yes national service y'umwaka bayijyamo barangije amashuri yisumbuye ukabanza ugakora national service ni volunteerism noneho wayivamo ukajya mu bundi buzima ushatse ugakomeza mu gisirikare washaka kujya mu gipolisi washaka kujya hehe ariko ukazajya mu buzima busanzwe ari uko ayo masomo wayabonye hari ikintu gikomeye cyane birema mu bantu ubundi twari twemenyereye kuregeza igihe cyakiye nkagira nte ariko ariya masomo hari ikintu gikomeye cyane agufasha reka dufate urugero mu mashuri asanzwe yacu ya gisivili fata umwana wize mu ishuri risanzwe rya leta umuhuze n'uwize mu iseminari buriya abantu benshi bavuga ati badukundiraga abana bacu bakajya banyura mu iseminari kubera iki hari umurongo uhari iki kirakunda kandi ku isaha yacyo yego nuko rwa rubyiruko nirukura muri iyo mitekere mu myumvire hari ikintu kinini cyane bihindura kuri iyo cyubaka cyane kuri bo kuko ese aya mashuri nagiye siyansi militeri nijye mu mashuri asanzwe niri uzatanga ubwo bumenyi azabutanga ryari azabutanga ate azakoresha iki umuntu ava kwiga agasubira bwa buzima yari asanzwemo ariko icyo gihe ya serivisi bayirimo hari ikintu gihozajya ku bajate bavuga ngo ni ukujya kwigisha imyumvire y'ishyaka riri ku butegetsi rwose niyo mfite ubutegetsi n'ubundi nkaba mfite umurongo igihugu kirimo kandi dufate filozofi y'u rwanda mfashe imyumvire y'u rwanda ubutegetsi bwawe ntabwo bureba u rwanda nk'u rwanda rw'uyu munsi iyo usomye usanga u rwanda rurimo kureba nibura mu myaka 200 u rwanda ruzaba rusa rute ese dukeneye urubyiruko rumeze rute muri generasiyo zizakurikiraho ntabwo dukeneye urubyiruko rujagara rubyuka mu gitondo nkakora icyo rishake dukeneye nibura urubyiruko rwubatse mu ntekerezo y'igihugu dufite uyu munsi ingingo tuyisore za ngaho kuko iminota yagira ngo turebe umunota umwe gusa bamwe nabivuze ureba muri raporo za Reporters Sans Frontières ku rwanda ku itangazamakuru bavuga yuko abanyamakuru bagiye mu itorero ndi mu bantu bajyanye nabo nateye ariko babivuga nk'inenge urumva kandi abivuga bakoze ya national service bashobora kuba bakora iwabo nyine iwabo barabikoze abanyamakuru baba baragiye mu itorero bigabanya ubwisanzure bw'itangazamakuru agomba kumvikana iyo angle yo kuvuga ngo ibitekerezo byose bigaragara mu gihugu bizagaragara murakoze munyemerere